abasohuje bakunzi ba radiyo ikamba na televiziyo muri kumwe n'ange jean paul wifuriza ibihe byiza kuri uyu munsi tariki ya kane z'ukwezi kwa gatanu umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na rimwe tukaba rero tugiye kubagezaho ikiganiro dusanzwe tubagezaho buri wa kabiri kikaba ari ikiganiro gikomeza gukangurira abanyarwanda kugira ngo biyubakire igihugu cyabo kugira ngo bamenye amateka y'igihugu cyabo kandi baharanire eh, kugira u rwanda bifuza muri aka kanya rero ntabatindiye kiganiro um, ubundi dusanzwe tugikora eh, kuwa, uh, kuwa kabiri saa sa tatu z'iburayi z'ijoro bikaba uh, ari saa cyenda za hano muri canada no muri amerika mu bice bimwe na bimwe ubwo rero um, uyu munsi tukaba twakiririyeho gatoya mutubabare twagiye tugira ingorane zitandukanye cyane cyane ko mugenzi wacu madamu marie jeannine tayisire yagize ibibazo by'abantu binjiye muri telefone ye kugeza kuri iyi saha ikaba itarasubira ku murongo ubwo rero twakomeje gukomunika nawe ngo turebe ko twabasha kumugarura kugira ngo dukorane ikiganiro ariko ntibyaza kudukundira mutwihanganire rero kandi mukomeze namwe mube maso muri ibi bihe bitoroshye abantu baragerageza uburyo bwose ijwi ijwi rivuga ukuri ijwi ry'impanda ijwi rikomeje guhaguruka kugira ngo turebe uko twabohoza igihugu cyacu ubwo rero ababigerageje bose abagerageje kumupfuka umunwa bamenye ko bibeshya ibyo arimo gukora arimo aragerageza uyu munsi bashobora kumubuza ariko ejo azagaruka tekinoloji nikiberaho uyu munsi rapfa ariko ejo ikongera igakora neza rero mukomeze mwihangane uyu munsi madamu taisenti turi bube turi kumwe mu kiganiro ariko birimo gutungana tekinoloji tekinike birimo biragenda neza ku buryo mu minsi itaha tuzongera tukaba turi kumwe mukomeze rero mwihangane kandi mukomeze namwe mucunge telefone zanyu abantu baboherereza ini inibogisi cyangwa se za marike yo gufungura mumenye ko haba harimo za kode zituma binjira muri telefone zanyu igihe umuntu akoherereje link nawe mbere yo kuyoherereza umuntu ujye ubanza uverifeye neza ko iyo link ugiye koherereza umuntu uyikoherereje nawe umwizeye gutyo gutyo tuzabasha kugenzura abahakazi bakomeje guhakinga izi telefone zacu cyangwa se za ordinatelle zacu abo ntabandi ni abanzi b'amahoro ni abanzi b'ukuri ni abanzi b'imibereho myiza y'abanyarwanda ntatinze rero reka mbagezeho uwo dusanzwe umenyereye nawe asuhuza abanyarwanda aho bari hose mu bice byose bitandukanye mu mujyi wa kigali Biryogo nyamirambo kimisagara nyabugogo mu gacyata ku bukomeza za remera kanombe gukomeza ye na za kabuga umujyi waragutse za nyarutarama za rebero hejuru turabasuhuje mukomeze mugire amahoro no mu ntara namwe kudusantere twose turabasuhuje turizera ko mudukurikiranye turi benshi ubutumwa mutwoherereza butugeraho utugeraho kavuga muti turabakurikira aho muri hose kandi abadafite ubushobozi bwo kuba mwafungura yutube kuko zitwara amamega menshi mujye mutwegera tugezeho ubutumwa tuboherereze za iyo zitwara mega ntoya cyane ku buryo na telefone ntoya isanzwe ishobora kubifungura ubwo rero ntago tudagerageza kugira ngo mubashe kubona amakuru yacu ayo yari amatangazo y'ibanze madamu wemwemayire mwasubiza abadukurikiye noneho tugatangira n'ikiganiro nakoze amazina bayavuze ni intamwe asanzwe ni nyamayire felicite wabanje no kubihanganisha kuba twatinze ku masaha asanzwe atari ibyo dukoreye atari iyo dukoreye ikiganiro bagerageza kutwihanganira kandi ubusanzwe ni abakunzi bacu ntago bazamuraho ijwi gatoya ijwi ryari rihasi cyane ntago badutere icyizere ku munsi umwe nibaza utubare rwose twa habayemo utubazo ariko turakomeje rero nanjye nabasuhuzaga ngo mugire ikiganiro cyiza hamwe natwe muri uyu mugoroba murakoze murakoze cyane kuri uyu mugoroba rero hano muri canada nkuko nabibabwiye ubu tugiye kugera saa kumi mu burayi muri afurika henshi bagiye kugera saa yine z'ijoro ntabwo turi bubatindire turacakurisha twihutishe tunyuzeho tu, tu, ariko kandi nanone nyine tuganire nk'uko dusanzwe tubigetsa dufite ibintu byinshi dukwiye kubaganiriza cyane cyane kubirebana e, na systeme ya fpr ndetse twebwe tu, twita agatsiko k'abakorone e, b'abavantara bakomeje kuyobora u rwanda amazina akomeje kuba menshi ejo bundi hari ababise ibihindugembe hari n'abandi bakomeje kutwoherereza amazina mukomeze muyohereze tuzayateranya ayo mazina mu. azandikwa <laughs> azandikwa kubizaherekeza FPL tuzayashyira ku rukuta ruzaherekeza FPL amazina abanyarwanda bayi ntituzabakumbura ibihindugembe abavantara ibinywamaraso uh, babita amazina yayandi umuntu ashobora udashobora kwibaza rero mukomeze mutugezeho ayo mazina tuzayandika rwose ku rukuta ruzaherekeza fpr igihe izaba imaze kubona ko abanyarwanda batakikeneye reka rero dutangirire kuri uri ku kiganiro ubushize twabagejejeho amahame umunani ya fpr amahame umunani ya fpr inkotanyi umunsi zateraga ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa cumi umwaka mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo zifite amahame zaze zivuga ko zishaka kubahiriza mu gihugu cy'u rwanda akaba ari n'amasezerano zari zigiranye n'abanyarwanda cyokora bageze mu rwanda muri mirongo icyenda neke ne, ne, ne yayo iricara iraterana ivuga ko igomba kongeramo uh, amahame uh, amahame ya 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 amahame rya cyenda ari ryo ryo ngo guhagarika ningenga n'ingengabitekerezo yayo ibyo rero ibyo rero bikaba ari ibintu umuntu adashobora kwihanganira kuko ayo masezerano bagiranye n'abanyarwanda ntabwo bayubahirije rero twabiciyemo tugenda tuvuga ingingo ku ngingo ariko abanyarwanda baravuga bati ''tunyuzwe neza'' mwavuze mwabitubwiye ariko ntabwo ntabwo biraba bizima ntabwo biratungana ibi rero ni ibintu ni ibintu ni ibintu abantu bakwiye kureba uburyo babiganiraho mu buryo bwimbitse twarabivuze tuvuga uko baje bavuga ko bazanye demokarasi baza bavuga ko ubukungu buziyongera baza bavuga ko ubutegetsi buzashyirwaho na, na rubanda baza bavuga ibintu byinshi ariko kugeza kuri iyi twamaze kubona ko ibi bintu byose nta kintu na kimwe bubahirije ubu rero uyu munsi turongera tuvugeho muri makeya ariko tutabyibandaho cyane kuko ingingo twateguye uyu munsi mwayibonye twavuze ko agatsiko gakomeje kongera agatsiko gakomeje kwiyongera ariko kandi kakaba kamaze no kugaragara abantu benshi iyo twavugaga agatsiko bakumva kariya agatsiko k'abantu ngo makumyabiri bamwe bakavuga ngo mirongo itanu abandi ngo ijana abandi ngo magana abiri nyamara tumaze gusanga ko agatsiko nk'uko duhora duhora tubivuga kamaze gushinga imizi karamanuka kakagera no hasi mwemare niba ujya uvuga ati gafite urutwe cyangwa umutwe kakagira igihimba kakagira amaboko amaguru n'ibirenge n'amano nk'uko mubona umuntu ameze rero ibyo ngibyo nibyo tugiye kubereka muri kano kanya ibyo tugiye kuganiraho kugira ngo na fpr itazongera kugira ibihe cy'abanyarwanda ibabeshya ko yazanye ubumwe yazanye amahoro yazanye uburinganire yazanye iki ko nta vangura ko nta iki ibyo rero nibyo tugiye kuganiraho madamu we ijambo ni ryawe nawe kugira ngo ugire icyo uvuga kuri izo ngingo tugiye kuganiraho murakoze duhereye kuri kiriya kiganiro mu by'ukuri utavuga ko cyarangira kuko ibyo uvuze mu kanya usanga wavuze duce cyane nk'ubwo twavuze amahame bavuze baje ku du yabateye gufata icyemezo gikomeye gikomeye cyane cyo gufata imbunda bagataha batubwira ko bashaka gutaha ariko gutaha ibyo ntacyo byari bitwaye n'abana bajyaga iwabo ariko bongeyeho ko bazaca n'ubuhunzi ubuhunzi murabubona eburiboya twese niho turi noneho ntibanaretse ngo tunahunge bisanzwe twarahunze ariko baradukurikira bakatwica umugenda ibyo ntabwo umuntu yakubwira ko yashatse guca ubuhunzi kandi akikurasa nako babitangiriye muri congo mwabonye uko babigenje bajya kurasa impunzi ibintu mu buzima bitabaho n'inyamaswa yaguhungiye mu rugo rw'umuturanyi niyo yaba ari tungo niyo yaba ari umwana wari ugiye gukubita akibikira ku muturanyi icyo yaba yakoze cyose byabaga biba ariko bo naho wajya aho nta gusa hose ntago tuvuga ko kuba baduhiga tubaha keredi cyane yuko aribo bacunze ubuzima bwacu uko nyine ari ibintu bibangamye kandi ari ibintu bibi mu by'ukuri umunyarwanda cyangwa undi muntu wese ukwita umuvandimwe ntabwo yagukorera ibyo ni imwe mu mpamvu zituma tunarita abavandaradi mu rundi ruhande ikindi kintu baje batubwira ko ngo hari ibintu baje guca mu gihugu icyo kintu uvuze avuze ibyo basezeranyije abanyarwanda ukagenda murare amahame yabo umunani ukagenda utavuze ibyo batwizezaga tugiye guca umuganda dore babakoresha imirimo mibi ntakora umuganda n'ubu hari sinzi uko babyitaga ariko bumvaga ko gukora umuganda ari ibintu bibi cyane uyu munsi kera warawukoraga ari no ku bushake nta bihano by'umuganda byabagaho uyu munsi baragiye baricara rwose batekinika n'igihano cy'umuntu utagiye mu muganda nimba wari utabizi arabimenye igihano cy'umuntu utagiye mu muganda umuntu umwe ni ibihumbi bitanu ubwo niba mu rugo muri abantu bari macuwa barengeje imyaka cumi n'umunani barenze babiri batatu murayumva nyine ni uku kuba n'umubare w'abantu batagiye mu muganda urumva ko icyo ni igitubu gikabije cyane umunsi w'umuganda ntushobora kuva mu rugo uvuga uti yenda mfite ubukwe reka mbyuke njye ntanzira nta ibintu byose biba byafunzwe uburenganzira bw'umuntu buba bwahagaze ariko nkiri ku burenganzira bw'umuntu hari akandi kantu bwometse niba ni ukuvuga ngo nimba uri umucuruzi ubundi umucuruzi acuruza ku minsi ye amasaha ye yose y'ukwezi kubera ko aba azayasorera ubundi yakabaye ari uburenganzira bwo kuyakoresha akareka gukora ari ubushake bwe atari leta izamwishyuza ari nayo imubujije gukora ubwo rero kuwa gatandatu baragufata bakakubwira bati ntiwemerewe kuva aho utuye ugomba kujya mu muganda isaha ya hafi uhavira bavuga ko umuganda urangira saa tanu bagatangira inama ngo z'abaturage za zindi zo kunekanekana no kumenya uwaraye ariye n'uwaburaye batari bumugaburire mbese ubwo hafi na hafi ushobora kuva mu rugo ujya aho waba ugiye aho ariho hose umunsi w'umuganda ni saa saba uwo muntu w'umucuruzi wambuye amasaha yo muri wikendi guhera mu gitondo kugeza saa saba nta kompasesheni iriho nta kintu ujya kumusoresha uzamusoresha ya minsi ubundi bakubita indebe bagaruye abamotsi bakubita indebe bati eee bati hari inama inteko y'abaturage hari sinzi ibiki babe barafungishije amabutike bafungishije ibintu byose barabihagaritse nk'aho igihugu gihagaze mbese n'umwuka ubure ngo abantu nibajye mu nama bafite ibintu byinshi bafungira abantu rwose bakabifungisha burundu ubwo uwo muntu nibajya kumusoresha ntibazigera bibuka ko bo bajya bamufatira amasaha y'ubuntu ibyo ntabwo babyibuka yewe bwo ntimeze nk'uwari watanyemo gakeya bwo nvuye ku bintu byose byo kurenganya umuturage baba bakora nabyo ntarangije kuko nabyo ubwabyo byakiganiye reka ngaruke ku musanzu umusanzu wa emmerende uwabavugishije amagambo menshi cyane umusanzu wa emmerende umusanzu wa emmerende uwo ari amafaranga ijana y'u rwanda ku mwaka mukwiyongeraho niba aratera umubiri ya magana ane ku mwaka hose ni ku mwaka Ayo ni amafaranga magana atanu umunyarwanda urengeje imyaka cumi n'umunani yagombaga leta ariko si ko bose bayatangaga ntabwo ariko hari n’abatarigeze bayatanga na rimwe gusa hashobora kuba nka insida runaka bakaba bakubaza iyo gitansi ugasanga nta ifite cyangwa iki? ariko byari ngombwa kongwa iyo imbaga yari mu itegeko byari bimeze nk'amategeko ko abantu bagomba kuyatanga ni byiza pe ntabwo byari bishimishije abanyarwanda kumva ko ngo abakominari baje abagabo bose bakirukanka bakajya kurenga imisozi bakirwa bacunze polisi kominari itaha imwe yambara imyenda y'icyatsi n'ingofero y'umuhondo ntabwo byari bishimishije noneho haje abantu baje kubidukuriraho barabitwemeje ni nayo mpamvu twararaga akaradiyo kari ku gutwi twabaye dufite twumva ngo muhabura muhabura ijwi rihabura ntumbaze iryo ryahaburaga ntabwo mbizi n'imyaka yanjye niyanyemerera kumenya icyo rihabura ibyo birarangiye urumva ko mbese batwumvishije ukuntu babyara imana yaduhemukiye aduca amafaranga ya emele nide ijana ku mwaka ubu ibihumbi magana ane bakumvisha ukuntu warenganye habyarimana ukumva wamusanga ikanomba ukamuheka ku bitugu ukamatwara amapisi ni umugome utababare reka turebe abantu babitubwiye rero murebe amafaranga baca umuntu bo ntago baca ijana ntibaca umubare uzwi baca porusantaje baragenda bakiba n'umushahara w'umukozi bagakuraho ayo bashaka bakavuga ngo sinya koko buri kwezi tuzajya tugukataya n'aya y'umuryango uwo muryango ntibitaye ko uba urimo cyangwa utawurimo ntibitaye ko uwemera cyangwa utawemera kuva uhagaze ku butaka bise ubwabo ugomba kubisorera ayo mafaranga urayabaha pe ni amafaranga atagira umubare atazwi kandi atangwa buri kwezi kandi iyo uyamaze kuyatanga ntabwo biba birangiye niyo havutse ikindi kibazo icyo ari cyo cyose bumva bahimbye uwo munsi barabyuka bakaza bagakomanda iwawe koko koko ugakingura batituwarashaka ibi n'ibi umuryango ugiye gukora ibizana gushyiraho inkunga yawe rero niba ukunda amahoro itariki ikihebe yihebe nkange nge nigeze mbaho urara uyabahaye uba ugomba kuyabaha nutayabaha niba wacuruzaga ntuzongera nutayabaha nimba wari unoroye ntuzasubira banza uzajya uzana n'ubwatsi bakabumena mbese nta kintu bagusigira utayabahaye ubundi uvuga ngo mwumve ikiziriko abanyarwanda bariho cyo kwishyura ayo mafaranga batazi mu by'ukuri impamvu zayo nta mafaranga baca muri kiriya gihugu ntabaho ushobora gusanga hari abantu bagera nko ku munani bose batonde iwawe buri kwezi bafite ayo bakwaka twageze kugerageza tuvugamo make tuvuga imisanzu basaba abantu dusange imirondo kandi irondo ntabwo ubundi muntu yagombye kwishyura irondo kandi anasora umuntu usora ntabwo yakwishyura irondo nkuko umuntu yakwishyurira ubutaka bwe ari ibi ni ibintu byose bagenda bavirika ariko irondo umutekano amini irondo niwo umutekano irondo ibishingwe ejo heza gira girinka zimbi zinagira inka niba harimo mugomba umusanzu wo kubaka amashuri ntibanareba ko wanacuwe cyangwa wabuze urubyaro ibyo bintu ntabwo babireba niyo baracuze cyangwa barabuze urubyaro rurabaha amafaranga yo kubaka amashuri mva ibintu biri hariya ntagahoma amunwa nyine ntabantu batwijeje mbese isi nijoro atari ya televiziyo yacu ariko barangije baraza nyine baratubwira ati ntago mwebwe muzi ibusange uko dukora twebwe ibyo dukora ibyo tuvuga n'ibyo dukora birahabanya nyine dutangiye kugenda tubamenya ariko mbere nyine twaravuga ati ''yenda aba bantu nuko intambara ikirangira bazisubira'' ureka daa yewe ibyo nkotanyi nibyo ni birebire ndetse nabonaho mpera nawe ndekera nange ndi nka matata ushobora kuvuga umwaka ugashira yaha urakoze mwe mayire ibyo nkotanyi nyine wambuga ni umuntu yavuga akageza umwaka wose akivuga ndetse n'undi ugataha ikintu umuntu yavuga ni uko mu by'ukuri nk'uko twabibonye ubushize nta hamwe na rimwe fpr mu byo yiyemeje yigeze yubahiriza mu byo yasezeranyije abanyarwanda ibintu byose yabigize tekinike ikintu cyose igakoraho igatekinika ikintu cyose igakoraho nk'ibyo ngibyo wari ubuvuzi by'umuganda ndibuka ubukabo ubwabo nibo biririmo biragangwa imisanzu n'imisoro imisanzu n'imisoro ibyo byubatse niyo biroha ubanza ni nayo mpamvu bahise bajyayo bwa mbere kujya kuhasenya kuharwanira kugira ngo bahasenye urumva iyo abanyarwanda baririmba izo ndirimbo bakaba fpr ikazikwirakwiza mu bantu amashyaka akazifata akazi ririmba yari mu gihugu imbere noneho wajya kubona ukabona ibintu fpr irimo kuzamura irimo kubaka muri kiriya gihugu ibyubakishije amafaranga nk'ayo ngayo iba yatse abantu ku ngufu nk'uwo muganda rega n'ayo mafaranga baca abantu nta n'ahantu n'iryo tegeko nta bo baryitoreye ku ngufu abanyarwanda niba baryemeza nta pariro nigeze numva iryemeza gitansi gitatse izazindi zizenguruka ibainesani ibintu bibabaje ni, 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 ni baringa kuko iyo misoro bavugan'uwo muganda rega reka tubanze turebe mbese mbese ubundi uwo muganda winjiriza icy' gihugu ubundi nyuma y'umuganda baravugaga ngo abantu bakore valuwasiyo ngo bavuge ngo ese bakoze iki kuva hehe kugera hehe bifite agaciro kangana iki noneho njye nategereje ibyo byose byakorwaga bakavuga amamiliyoni n'amamiliyoni noneho nkategereza ko esikariye ayo mafaranga yarari itegerejwe kujya muri bije y'igihugu kuko niba ari ugusana imihanda niba ari ugukora za kanalizasiyo z'amazi niba ari uguca matera sinini ibyo byose biba biri muri bije y'igihugu ayo mafaranga yari ateganyijwe ko yabazwe hanyuma yagiye hekwa atigeze agaruka mu ngengo y'imari wenda y'umurenge cyangwa umudugudu ngo tuyakoreshe ibindi bikorwa by'iterambere ntayo twigeze tubona ni ukuvuga ngo ibyo ayo mafaranga aba yabaga yinjiye mu isanduku ya leta mu muganda w'abaturage ni fpr yayatwaraga igihugu cyose wibuke ko ari igihugu cyose ntabwo ari umudugudu umwe noneho ikindi cya kabiri fpr yungukira mu muganda bura ntabwo ari amafaranga gusa ikintu gikomeye cyane fpr yungukira mu muganda gituma itazanawureka ni namaziba nama ziba nyuma y'umuganda ziriya nama ziba nyuma y'umuganda urumva fpr iprofita gukoresha mitingi buri kwezi mu gihugu hose kuri buri muturage wese kuko babayobozi bayobozi bumva ba mutwara sibo ba mudugudu nibo bayobozi ba fpr kandi nibo baba bahagarariye abaturage iyo hari inama z'umuganda nibwo babona uburyo bacigiza amatwara ara efuperi nibwo batanga amatangazo y'amanama ya efuperi nibwo bacambura abantu babona umuntu ngo ngaho ngo hagarahariya ngo wowe ngo uryike ngo wowe ngo njobundi wari wasinze ubagatesha abantu agaciro muri izo nama z'umuganda noneho ikindi gikuru ni uko ku muganda kugira itegeko baprofita kuza kuhengerereza bya fpr muri buri rugo rw'umuntu uzarebe utindaho gato gatoya ukajya kumurikaho abantu babiri cyangwa batatu barashoreranye ukiryame ngo baje kukubyutsa ngo ujye mu muganda noneho bakaza bakazenguruka inzu bakajya mu bakozi bakajya ngo kuki wowe utaje ngo ufite imyaka ingahe zaniranga muntu ari uburyo bwo gushaka amakuru kugira ngo abone uko bahengereza mu rugo rwawe nta munyarwanda urabizi ko ubundi urugo rugira intimite yarwo nta munyarwanda ukigira intimite y'urugo rwe umvakumva barakumeneraho inzugi mu gitondo ku wa gatandatu sa kumi n'ebyiri saa moya saa mbiri za mu gitondo ngo wakererewe umugana ngo wasibye umugana n'un arwaye bakajya mu buriri bakajya kureba ko uwo muntu arwaye iyo ngiyo ni fpen yayindi tubaha umunyarwanda yayindi ikora nk'abacancuro ba bantu baza bagakubita abantu bakabambura bakababyutsa mu buriri nta muntu ukigira ubwihe ubu kwiherera mu rugo iwe n'ibintu bibabaje cyane iyo ni imisanzu baba bashaka mu banyarwanda noneho ubwo nyine nibwo baza ngo harya ngo uriya ngo akora he ngo harya ngo uriya ngo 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 wowe ngo kuki ngo utishyura mituweri ubundi ngo wowe ngo ugize ubundi abanyarwanda ko ari abantu bakuru bazi ubwenge bubatse ingo wowe ujya kujera urugo rw'umuntu nk'ujera porutse feya nk'ujera nkuragiye itungo ni nkishyo ryawe byo kuvuga ngo ke uyu munsi rikeneye amazi ejo bakeneye uruguri ejo bakeneye imiti ejo nzazijyana kuzikingiza nabafata abanyarwanda nk'uruguri rwabo bajya ejo nzakuramo imwe njye kuyigurisha kuri bonane nzabaga kiriya kimasa nguko ko bafasha abanyarwanda ni gute niba ngiye ndi umunyarwanda nyobewe kumenya ko niba ntaguze mituweli ntazabasha kujya kwivuza ntiyabasha kujya kwivuza ni nigihe bizageraho ingaruka urinda kuza kubifungira ngo sinatanze mitiweli ukaza gukurura agahene kanjye n'isake yanjye n'iyororeye kwa kavurugani kubera icyo uza kugurisha ibintu byanjye ngo kuko ntabwo uzi mitiweli none se ni umwana narwo wasimba aje kumuvuza ni wowe uzagira igihombo cyangwa n'ingego ngewe nyir'urugo uzi abana nababyaye sinjya kubabyara nagiye kukubaza rero ibintu bya efuperi ibintu yabeshya abanyarwanda ni ibintu byinshi ibyo bya twavuzeho by'ikimenyane turaza kubigarukaho mu kanya uburyo baje bavuga bati wahabyarimana bubatse akazu akazu k’abakiga baba ntuza hariya tireba ukuntu b'abanyaruhengeri na gisenyi reba ukuntu bihariye ibintu byose ariko wajya kureba ugasanga uyu munsi Uyu munsi ntibikiri n'akazu byabaye iki ntamenya amagorofa agerekeranye uko angana efuperi rero rwose hari ibintu byinshi yabeshya abanyarwanda hari ibintu byinshi n'uyu munsi ikibeshya abanyarwanda tugiye ku kintu gikuru cyane gikuru bavuga cy'umutekano umutekano bavuga ko bazanye umutekano madamu we mwere wari urimo ubivuga ubu munyarwanda nta munyarwanda urara mu rugo ni ukurara baguha bakubyutsa ngo ujye kurarirondo urararirondo ko hari abasirikare wumva igihugu kirinzwe ngo ijana ku ijana kidadiye hakaba abapolisi hakaba inkera gutabara hakaba abadaso abongabo kandi nabo mwibuke ko tuzabigarukaho izo nzego zagiye zihindura amazina fpr irimo irayobya ubura ari muri iyi minsi ndaza no gusoma itangazo ntitujya kurangiza abantu basabye ko turihererekanya turaza kurivugaho fpr irimo inama ibyo bwo gushaka guhisha izo nzego z'umutekano zagiye zihinura amaze uribuka ko zatangiye zitwa roko defense ba roko defense bakubita abantu barasa abantu bagira ngo babonye ibintu bikomeye bakuraho izina rya roko defensi ngo babita daso daso nazo ubungubu izo daso zivanzemo n'ingendo ibyo byose ni kimwe na demayi demayi bamaze kubona ko imaze kumenyekana nabi umutwe w'iterabwoba uzwi bayihinduye rib bayihindura rib rib nayo izagera aho ngaho bayihindurira izina ayo mazina yose tugenda tuyakurikirana tuyakurikirana tuzamenya kugira ngo abagiye baba muri iyo mitwe bose bazakurikiranwe igihe nikigera kuko inkiko zirimo zirakomanga tuzagenda bakayobora bariya bantu ijambo ni ryawe madamu muhima ibya efuperi wabibwa ntiyabirangiza usoreje ahantu uvuga amazina bagiye bahindura ntabwo bayahinduye muri biriya bya rib bya daso roko defense n'ibindi nk'ibyo siho honyine no mu bigo bya leta no mu bigo bya leta ureba ukazaba wasake wasake wayibarira amazina imaze kugira urebe wasake ntabwo wayabara biriya byose baba bihishe ubujura nta kindi kintu gituma bafata babyuka mu gitondo bagahindura izina reka biriya bifite icyo bipfana na kuriya guhindura uturere guhindura amazina y'ahantu abantu bari batuye ahubwo bari bibagiye kuduhindurira amazina basanze twita mbona naba aricyo kintu bibagiwe rwose nabyo bari kutumva bagerageje kwefasa mu bwonko batujyana bajyana abantu njye ntawe abajyana bajyana abantu ngo wo mu ngando kujya kuba brain washinga ni ukuvuga ngo usibye inyuma yo kuba brain washing ikintu cyabananiye no guhindura izina ry'umuntu ubundi naryo bari burihindure nawe ukiyobera n'uwo wabyaye n'umumenyi n'uwo ubyaye n'umunwa mbere si fpr mpande zisimbise fpr ni amayobera yo kwa shitanu ariko ntabwo ari amatagatifu mba ni amayobera nta hantu wavuga fpr mu nyuguti nibura iki ngiki aha yaragerageje ntaho izuba iyo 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 misanzu yubatse irebero mbabariraho kabyara ku irebero ni hafi y'iwanjye ku irebero hari hubatse nta ka etaje k'amayetaje atarenze atatu hari yayo urabona abonye akantu ngewe karimo ikintu cy'igisare cy'ikizeru gafite hasi no hejuru gusa akantu kameze nk'akabingaro na jaride abantu bajyamo bakicara hari indi nzu wahabonye ku iyi hari aka etaje karimo n'ibyumba harimo n'ibyumba aho niho habagamo ya karabu yo ku irebero ariko kandi ni akantu n'umuturage yakwiyubakira ngo ngo habyarimana y'ibyo amafaranga yubaka irebero ni akantu n'umuturage yakwiyubakira irebero n'umuntu w'umuturage usanzwe baha amahoro yaryubaka nange umuha ayo mahoro ntukireho yaba ibya mitego yabo eee fishi kadasitare genda uzane ibintu bindi bintu kugira ngo uzubake mbese babanza kukugerekaho banza wishyure ibigaruka eee uwo baha amahoro wese irebero yaryuba irebero se ryubakishije angahe ngo niho yibiye amafaranga yose ngo ahetse kumana yange ngo yose y'igihugu ngo arayatsemba ngo ayamarirayo yubake irebera niwe wambuye abaturage ahagarara ukera akahubaka inzu ye bwite yegora yegora ye bwite mu kibanza cya leta kiriya kibanza cyari cya onotarakomu isa iyo yagiye barayiriye reba ubona turekome se ntuzi ko bayiriye barayiriye amabisi yararimo yose barayatwara abayapani barongera abayapani nyuma y'intambara bashyiramo amabisi mashyashya baravuga ngo intera hamwe zarahunze zijyana n'amabisi yawe na turekome abayapani baragenda basukamo amabisi amanini amatoya atwara nk'abantu mirongo itandatu barundamo ntawamenya aho zigiye n'amabisi Baziteje cya munara bavuga ngo zirarwaye ngo ntizishoboka baziteza cha munara na bira bi societe bashinga bibiliya bya za ntuza za KBS nibiki byose zera se batarayitwaye nyine imana yitwaye ngarambe na na za badodo izo zose ni izo zose nizo zatwaye ayo mabisi atarako nazo zarahinduye amazina ibintu byose bihindura amazina hari impamvu tuzahindura niba ari iri congo bafite ibizima hari icyitwa ritiko nicyo cyasimbuyeho na tarako ngira ngo nicyo cyatwo sinzi uko babirinze hakaba iyo yitwaga tarako yahindutse ara efu ti si ni birebire igikuru ni uko igikuru ni uko ari ubujura tuzajya ntinyayi akwa esaje tuzamenye uko byagenze tuzamenye ndetse ndetse gikuru ni uko ari ubujura ni ubujura muri fpr ibyo ngibyo rero bikaba bituma nta muntu ugira ifaranga mu mufuka abantu bafite ifaranga ni abantu bake ari nabo bakora bakora regarage y'ubuzima bw'abantu ni ukuvuga ngo abandi banyarwanda bose babaho kuri serumu kuri doze babaha akaguti kandi fpr ukuntu ibigenza imeze ukuntu yabigenjeje imeze nka kwa kundi umuntu amanika inyama hejuru noneho umuntu wese ushatse kwa kundi iba iri hasi yajya gufata inyama ukazamura ikiterera yajya gufata inyama ukazamura nabo ni ko bagize abanyarwanda umunyarwanda wese ushatse kugira akantu abona agomba kujya kureba kuri ya nyama wabona batakwizeye bakazamura ugakomeza ugasimbuka kuzageza igihe ubahakiweho bakarekura intongo ikagwa mu kanwa kawe ubwo ukabubaye iwabo bakajya baguhereza warebaho gatoya bakongera bakazamura ntacyo baha umuntu rwose hari abantu bakuretse ukihaha wakwiba ibiruta ibyo baguha ahubwo babuze umuntu kugira uburenganzira kugira ububu kuba wowe ubwe nta wowe ubwawe ubaho hariya habaho wowe na efuperi habaho wowe efuperi yemereye kuba mbese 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 habaho umuntu na efuperi yemereye kubaho wowe efuperi yemereye kubaho niwe niwubaho niwe ibi ni ibintu bidashobora kurangira ntabwo byarangira ngo uvuge ngo iki ngiki turagishoje ibyo efuperi ikorera abantu ubu se reka tugaruke kuri ya sitaragishoni dutaza no kuyihura nayo tuyivugeho gakeya abantu batubwira ngo tubita bava ntara ibimenyetso bituma baba ntara bakwikuramo ntabwo bapfa kwikura yesi ibyo ni ukuri reka tuyigarukeho reka tuyigarukeho kandi n'ibingibi by'ibintu efuperi yagiye isezeranya abantu ntibabikore tuzakomeza tubivugeho tuzongera tubivugeho tuzongera tubireka icyo tuzajya twibuka tuzajya tugishyiraho nta kiganiro turi gufunga byose tuzajya tubigarukaho tuzongera tubigarukeho ibi bintu by'akazi urubyiruko rutagira akazi baravugaga ngo ngo akazi ngo kikubirwa n'abantu bamwe ngo none abantu birirwa baravuga ngo bakeneye umukozi hakaza abantu ibihumbi bitanu bakeneye umuntu umwe nawe kandi uzwi bari bushyiremo umuntu wabo nkoze mu nzego z'umujyi wa kigali ndabize ukuntu bangaja n'uburyo babeshye abantu abantu ngo bapositire ba, ba, bagahamagara wanyuma abambere aba mbere bose ntibabahamagare kandi batsinze icyo kikwereka karengane kari mu rwanda rerorianecano yubatse kandi yubatse babiziranyeho iriacano ni ahantu umuntu abazundi ngo ninde nde wakurokomanze ninde watanze letredo lokomandasiyo ni inde uwo muntu agomba kuba kugira ngo ubone uwo mwanya tuvuge uri umusoro ugomba kuba hari umuntu wahatswe ku wundi muntu n'undi akaba akazagera ku muntu runaka icyo agenda imvura azavuga ati ko hari akari akanya wamfashirije umwana nuko ubwo ni uwo muntu niba uzagupfa agasinire noneho usange harimo nk'abasope nk'abangaye bariya abimbuza kurahira batuma uzavuga nk'ibi ngibi bakavuga ngo urabeshya ngo abantu bose barasaranga hari umuntu umaze gukora mu myanya minini minini y'ubuyobozi irenga cumi n'itanu ava hamwe akahava akoze amafuti ntibayavuge bakamufata bakamujyana hano tutagiye kure turi danse niba ari rubingizwe ntabwo hari aho yari agiye gufungwa n'urubanza ntibarubitse hari aho yigeze aburana muri univerisite y'u butare ikoraga muri univerisite y'u butare yigeze aburana nk'uko agacupa gakora niyo yakwica umuntu ku manywa y'ihangu na televiziyo irembo nta kintu bamutwara none se barabyuka bakamwimura baramwimura none se ibingira niyo abantu barangiza bakamucira urubanza rwa ntakigenda wabyize yarabure ko baruciye jean paul kagame ntacyo ntabwo ntoya ntacyo nshaka kubwira ni uko bo iyo bigeze igihe nabyo nabyo nk'ibi ngibi babeshya ngo baramufunze ngo bamufungiye kovide ngo bamufu ari hehe ese afungiye kuko ntawe ntawe tubona ese kukibingira ibingira uwe ku abandi babafata n'abageni mu muco wa kinyarwanda bakabashyira ku mugaragaro bagatumiza za kamera ibingiro we bamubitse mike ni igiti ngo ntebe bagen' ngo bagiye kwiyambika imyenda idateye ipasi ariko uba wakurikiye ibingiro we yarateye ipasi rero ube ateye ipasi ngo mugen' ngo yahise ako ariko mbarumbire bakuguyeho wese ubona n'aho kuri kanzu y'abageni ku y'abageni atari umwenda abantu bose babika mu kabati iyo kazi yabagenewe wababwiwe ko bari gufata ukajya kuyikodesha ko abantu nta muntu uyigura wababwiwe n'ikigo abavanara ni ba maronette ni abantu ba maronette ni iki ntabwo ushaka kumenya ubwoko bwabariye bantu ngewe narumiwe pe narumiwe kuko ni umuntu uri kubisobanura ko ni umuntu mu by'ukuri wakabaye aramutse ari byo ariko wakabaye ari umuntu utavuga ibintu by'amahongu umusego wumuntu ngo ngo bagiye kubafata ngo hanyuma bahita bahubuze ikanzu ngo barayambara ngo ite amateye ipasi kuko iyo umuntu agera ishake ibidateye ipasi ubundi hari itegeko ryo gutera ipasi wenda warashaka ibirishya ifone arashaka kwambara ibirishya ifone ikibazo kiri hehe ntateye ipasi ngewe ko ari ngewe wambaye umwenda reka bishake bibari nabyo biramaze ubundi hari umuntu witerera ipasi umwenda ikanzu y'abageni bayitera ipasi cyangwa bajyana muri durayikirini ninde wababwiye ko ikanzu y'abageni bayitera ipasi yewe bayitere bayitere rwose ariko use wowe ntabazi aho tubigarurira reka waba tuvugaga aho waba tubigarurira bayitere ibyo wavuga bayitere bayishyira hariya bakayinyoroshya igashya bikarangira rero reka mbwire mwemere reka mbwire aba bantu ibintu byabo umuntu wabivuze ntiyabirangiza bafite ukuntu bafasha abanyarwanda barabazirika babagira mu mutwe wabo babagira nk'iki nka za nkanawuzi mbwa ruguru ariko babikorana ubugome bukomeye cyane ku buryo umunyarwanda azicwa n'agahiri n'agahina nka kwa kundi magana ino ntese wowe ushobora kumbwira ukuntu abantu bakoranye nacyuma ikiganiro bagataka bakavuza induru bakavuga ukuntu babarenganyije bo bahindukira mu gitondo kandi wigeze kubivuga uravuga uti mu rwanda iyo abantu bataka kurera ngo barashaka kujya mu myigaragambyo abantu buriyo fupe ishobora no kubareka bakajya mu myigaragambyo yewe naba ngaba bahaguruka bagakora revorute yaba mu isoko yabaheye burya ntabwo birangirira harya fupe ukuntu ari abagome batega birangi birangiye baraguerekeza meze iyotaahaumunyarwanda uziyemeza kujya muri revolisio azagenda agiye abizi ko agiyeyo azagaruka icy kimujyanye kirangiye nihuyayo sinzi uko bizagenda sinzi igihe bizabera azagenda ari tayari iyo kuryayo iyo kuryamayo yo kuguma yo kugeza iminsi bizamara ubu rero ntibazireshe kujya yari bavuga ngo tuzasubira n'ukwezi dutawa ntabwo baguherekeza bariya ntabwo ari abo nibyo baraguherekeza batega birangiye bakagenda bacima barangiza bakaguta nimba ni abakawadi baturuka inyuma bakagufata umuhini barangiza bakaza kugutabara bakaba barimo bakagutabara bose ibyago birabaye hano ntituzi bibaye ni abajura ariko ntabwo wibuka intambara ikirangira igurupe y'abajura b'abasirikare yariho za mirongo cyenda na karindwi bamena na za banki bamena na za banki bibisha imbunda ko hari ibyo buriya kera n'ikindi gihugu baribaza bibisha imbunda bamena banki batwara imodoka z'amayonje biriya rero ntabwo byibuka si bo ndabyibuka nabyibuka nabyibuka cyane ni inkotanyi zabikoraga zarangiza zigatabara ariko bariya abantu we ntubaze abantu bamanuraga na anteni para buri umuntu urabona ni anteni para buri abantu uhera tuzubitseho inda rwose urabe imbwirwaruhame zose imbere televiziyo zacu zariho amapine twariho agatuzubitseho inda nta muntu wayirazaga bariya abantu bajya mu nzu bakayivamo utekeza ahantu bayivamo bacomoyemo n'insinga z'amashanyarazi naryo insinga z'amashanyarazi zinyuraho agakurura agakurura aho yarangiza ziriya nsinga akagenda akazicomora akagusigira inzu ari igikanka ukazasura umwesitari ku buryo bushyashya amasosiyete bakayatwara ntabwo ari abantu abantu ibi kandi ibyo byose nibyo bimwe wasangaga nyabukoko harihe maserire n'inzugi umuhayinzu ifunze ifite inzu kubera ko umujinya wuko gusa ngo yakwishyure n'inzui akazikuraho amaserire akayatwara ugize ahirwe n'inzugi ukazisangamo agatwara amaserire yonyine barakoze baribake korada ibyo ngibyo barabiretse ntabwo azi ntabwo ugikodesha muri bo nanjye banza nisekereza ubu yabafite izabo barubatse bubatse imidugudu ya za nyarutarama za he yose barubatse da barubatse barubatse kandi nta kuntu utakubaka iyo misoro se twahoze tuvuga n'iyo misanzu n'iyo za gitansi za hato na hato aho umuntu yitsamura ngo kovide ngo niyo urimo kugenda nimugoroba bakaguca ibihumbi icumi ibyo bijyaye iyo bakubwe ko muri hariya amafaranga yandi ujye ubona utu dufaranga bagenda baca abaturage burya niba baranababazwaga nuko ngo mu rwanda ngo basaba ngo ama mu musanzu wa emeli dore w'amafaranga ijana bagakuba n'umubare w'abaturage bari bava eyitini bakabona imibare miremire cyane y'amafaranga ibyo rero nibyo bintu bafashe n'ubundi barabivuga atoke bagete tuzajya tuyitangaza tuyivuge uko yakabaye niturangiza. dusubire mu baturage tuba kangana nayo cyangwa anayiruta mu mpamvu imwe cyangwa iyindi tuzaduhinda ibintu ayo mafaranga ze aba ariyo ajya gukora ibyo bintu byari bya bajeti ubundi ayo mafaranga yaziye rimwe muri bajeti basinye bayasubiza muri fpr ni uko ibintu bigenda hariya rwose ntabwo wasobanura ukuntu ke sosiyete akigira amafaranga ntabwo wabyumva ntibishoboka nayo nayo bayihinduriye amazina wibuke ko ngo mpande iba kisigaye cyitwa ngo iki bintu bivuga yitwa mpamanguki we ibiro bya esibi yabanje no kuba rama rama se hari n'ikindi kigo cy'ubwishingizi cya silas nacyo bakigize ntoki cyangwa se nayo iba muri kiriya cya sosho nayo ngiye kuyitabye niyo ko yitwa muzi ara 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 esibi ara esesi rero ni nayo ifite na mituweri mu nshingano zayo ayo mafaranga niyo yagiye gusimbura ari ay'abakozi kuko ay'abakozi ntayagihari aya bakozi ntayahari ariya ajya mu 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 ariko abantu barya urayanyuke mituweli reta kigarukeho gatoya jean paul mituweli iyo bavuze ngo mituweli ngo ku muntu ni ibihumbi bitatu bakiyirengagiza ko umuturage wo mu cyaro atabyaye abana bari munsi ya batandatu abana batandatu ni ibihumbi mirongo itatu ubuya ni ibihumbi cumi n'umunani ntarengwa se ko ari abana icumi cyangwa se ni ibihumbi bitatu si cumi ahubwo mituweri isa ibihumbi icumi n'ibihumbi bitatu oya ni bitatu birindwi niba abandi bahigize abakire bose ngo umuntu uhembwa amafaranga ngo are hejuru y'ibihumbi mirongo itandatu kugeza kuri magana atandatu ngo ni umuherwe amafaranga atagira no ku madolari ijana ni umuherwe uwo muntu agomba kwishyura mituweri y'ibihumbi bitatu ku bantu bose bo mu muryango nimba ari batandatu ukube na gatatu by'ubumbi cumi n'umunani nurangiza ushyireho umugore na makumyabiri na kimwe ushyireho umugabo makumyabiri na bine ayo mafaranga ya mwake nurangiza uzagaruke umwake umutekano ibishyingwe azabyabigega bahumeka evuride utajya umenya n'igihe ufite imisanzu ya fpr usaba imisanzu ya fpr umusaba umusanzu w'amashuri wo kubaka amashuri umusaba umusabe n'ibindi bintu nk'ijana

bifuza ko abanyarwanda babakuraho reka abariya abantu abanyarwanda ni nko kubabwira ati ariko mwadukuyeho ubundi murashake ubundi igihe mwatwahereye tuba hari ibintu abana bajyaga bavuga ngo ni sinzi ukuntu avuga ariko nubwo bivuga ngo we ngo ntacyo washobora akagenda akitaraka imbere yawe akakubwira ati ngo ni ko bacaga umurongo ndabizire gacaga umurongo agahagarara hevu hari nundi agahagarara reka rengarengarengane umenye ni iyo rero nawe yaduciyeho rengarenga ntabwo mwaharenga ntacyo mwakora hebwe cyangwa akaza akaza akagukora ku itama akaza akagukora mu itama akagusuzugura gukura ubwanwa nabwo bazagukura ubwanwa urebe ubu bazajya baza babukuremo ingofero ati wajya isaba mu itama rwose ati ngaho niba uri umugabo ngwino turwanisha ntabwo ubwanwa reka kangubwire bari abantu baravuga mutima wabo bari tuzagutegeka wabishaka utabishaka ntacyo uzakora uzemera ku ngufu niwa ngo atukura nuko bimeze uwapfuye yarihuse uwapfuye yarihuse bariya bantu uragenda abonye inkotanyi rwose njyewe namubwira ngo wagize imana ariko we yagiye ababaye nicyo cyimba baza yagiye ababaye buradu Yeah. nuzanari uh, nshatse kuvuga nti abantu barya bakarya bakarya n'amafaranga y'abasirikare bagiye muri misiyo uzi ko bura bariry ni imara <laughs> ishyushye arataha bakamuna miliyoni zirindwi amaze gukorera nka mirongo ine vola ni abameriseneri ni ukuvuga ngo ntabwo uburyo bakora ntabwo nab, amafaranga bahembwa ntabwo bagera mu ntoki nayo na nizo ni zirindwi ziruhukira muri iriya banki n'azo nazo ntazo bamwihere arimo bagenda bamutoza bamuha agatonya kandi bakayatwara ntacyo kibazo kandi umuntu akajyayo kubahendahenda ngo ni mu mwujyane mu bucakara nuko umva mpamvu ba bahendahenda kujya muri abo cakara niho baba babashije kuruhuka reka ziriya misiyo za nasiyo zi ni baragenda baba ari abafunkiyoneri baragenda bakaguha byose ukarya bakaguha byose bakaguha byose bagahita bapuruva ko iwabo ari impunzara gusa nta gasuzumuro uba wambaye kasike bure uri umufonkishoneri wa nasiyo ziwe umuntu aragaruka barambuye ngo uciye mwiza wakora ubuzima bwiza nta umuntu aragaruka wamureba ubu yarekanye ko rwose ikibazo gikomera cyari inzara ni imibereho yari abaye umusore wari umuza yunamye arya eee akagarukaya heza ngiyi mpamvu rero ituma barwanira kujya hariya noneho n'utwo dufaranga babonye nyuma turaruta wa musirikare rushati wa wundi uri muri nyungwe wa wundi uri mu birunga wa wundi uri mu mashyamba inkweto yaboreyeho n'isogisi ryaboreyeho utajya umenya niba atajya amenya uko bwakeye n'uko bwije kandi ari mu gihugu cye hitwa ngo arenze igihugu barara bagenda muri kaburimbo bakaba bababanya nk'abo kwa muguto basigaye baza aritike rekenzi yaba abafata nk'abacakara babafata nk'abacakara barabanza bakabuza ubwo nk'uwari ubona bajyana muri za kadeti sikuru na ehe bavamo barabaye nka robo kandi bahora babarobotiza buri gihe baboza ubwonko babajyanira muri za forumasiyo ziboza ubwonko ku buryo babaho nk'abana ziburia muri bari abasikara benshi baba bazi kuibi turimo kuvuga turi abanzi b'igihugu turi abantu ba bandi babi cyaneturasa amasasi arindwi ni niyo mpamvu rero mubwira ko bariya bantu iriya fpr gisaba ko abanyarwanda bayicarira rwose bakayicarira kugira ngo bayihindure reka tugere mu cyiciro cya kabiri aho twavuze ko turi bugaragaza noneho agatsiko mbonereho gushimira abantu bakoze inyandiko irimo amazina y'abayobozi bakomeye mu rwanda n'amasano bagiye bafitanye ibyo tugiye kubagezaho ibyo bintu byaracicikanye mu minsi yashize ku mbuga nkoranyambaga turagera ngo tubiganirizeho abanyarwanda kuko abenshi bashobora kuba batananabyumvise iki kiganiro kirigenda kikagera kure yo zanzaha kure cyane mu byaro zikagera muntu za rurindo bikagenda bigakomeza hiryahirya hirya kure aho abanyarwanda batwumva bakamenya abo bantu babayoboye kurya abantu babona bagenda igihugu cyihari kimeze kuriya bakibwira bakavuga batinyamara birya abantu baba bavuga abo hanze nabo baba bakabya baba babishya n’abantu bashaka kurwanira imyanya n’abantu ngo bishwe n'inzara bavuga ko twishwe n'inzara dutatu ngo duterura amakarito ko turi abantu mbese bashonje bashaka kubyara ariko umuntu wasonza akajya gusonzokera mu rwanda abwo asonga ko dutigeze tukugira ahabona ayo baturebye abona dusa n'abashonje reka mbwirumwe nubwo ni abashonje nta muntu ushaka guhisha ko ashonje umuntu gusonje ubireba ku muntu uhita umenya ko ahangayitse rwose ashonje niba adushonje nabo barabireba bose umudaro batwishi nubwo ni abashonje mfashe ama mfite aha ngaha y'abanyarwanda bari mu gihugu mva ba, basabe ubufasha sinajya gusonzokera mu rwanda kuko inzara noneho wagenda umudari ukaguhitanirayo barakubwira ko nab ba inzara bayishira bagiye mu butumwa Central Africa na za darifuru nae yose none ngo ngewe uri muri canada niy ushonje ushaka kujya gusonzokera mu rwanda ariko abanyarwanda bagiye bakira wa mu gaciro rero reka nyuma ya ka gatsiko kamwe kandi k'abashefu babo kamwe tujya tuvuga bamwe barisha ibitiyo bashyizeho ikiganza munsi abo ngabo abo tujya tubavuga niba ari abakabari nabo ntabwo nyine twahoze tuvuga bingira ariko nawe ngo arimo ararisha ifurusheti muri iyi minsi nayo niyo bataravuna mu mpintu za ari abenshi hazana nawe agomba kuba arimo akompa imbere nawe kandi bamwishyize mu gihugu ibintu byaba ari abatite uwitwa size akayizari umwe ufite inkovu umwita we ko yayikompa weko yigeze gukanga abantu cyane cyane size akayizari yagezweho natirike mazima yapfuye ameza ateko ngendanwa iboneragaho yaratuye kimironko bariya bantu nta meza bagira nta neza bagira abantu baho bicwa n'inzara babareba bareba cyane cyane abo bose iyo tubibabwira hari abantu bigeze kuvuga ukuntu kabarebe arebe igihe aza hano muri canada bamwoherereje mesaje bafashe telefone yamwohereza mesaje baramubwira bati ''karebe ko wabonye amahirwe yo kuba wava muri kiriya gihugu'' bagumya ahangaga buragere urasubize ntacu nta kintu yasubije yarazinze umurizi asubira mu rwanda noneze yareko ari wafu ni yariya umuntu wakoze ereri umuntu wakoze ereri muri kariya kazu wagombye kuba yarigumiye aho yari yagiye kuko ibintu bye byari byagiye mugaragaro amaze no kurekurwa umuntu bita karenzi Karaki buriya karenzi karacye igihe yamufatira mu bwongereza igihe yagombaga kwemeza kuri ibyo bintu narangiza nkaguma mu buvugariya ngasaba n'ubuhungiro ibyo mvuga nkavugisha ukuri nkabivugisha ukuri ariko sinzi uyu nzu ubirahari gusa uyu munsi bamufasha bamufasha batuye umunsi nawe bamufunga nk'ufunga umuryango bamufunga bamufungura bamufunga bamufungura za sinyatso zo mu rugo zidashira ahora ku jisho nawe bahora bamugenzura ni nkaho

ku gatsiko rero gakomeye kayobowe nyine n'umukuru wako ubu ngubu ngira ngo asigaye ari anje aho Kagame apfiriye ubu agomba kuba ari anje cyangwa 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 umugore we umugore we nawe ari mu gatsiko nyirampongi wakubitwaga buri munsi arakayobora ayobora nawe ari abasirikare n'uburundi bari abasirikare Burundi basigayemo ikirere nacyo ni igisasu utu ikirere ni igisasso gikomeye cyane ari abarundi aha ntabwo babazi batahaje bajyaga batubwira ngo nabo ari abasanzeshef n'abasanzefet ari abajura bariya baruni nabo bariya bazabamerera bazabamererana nabo ntiboroshye kubera ko nabo bayigezeho bavunitse cyane buriya nabo barakubititse barakubititse barishywe babakubise ubufuni barokotse barokotse amafuni cyane amafuniko nk'abana bavaga mu rwanda ziriya shansi ngo isubire mu baganda ibyo ntibibaho ntabwo bizashoboka abaganda rero barimo bararirayo ko ari barimo bararirayo ko ari abagande barimo bararira yo kwareka batangiye ku niha ngo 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 kagame ngo ngo yabateje ngo abarundi ngo ubu nibo bafite igihugu ngo nibo bakiyobora ngo yabihorere bihorere imbangukirire ake bakagiye bamugarura bariya barundi bakubiswe amafuni imiryango yabo irakinishwaabarundi nabo bari babayeho nabi bantu bavuye burundi baba mu buzima busanzwe biririndagara ry'iki mu gihe mwana woumugandainyamirambo hariabagande bavuye inyamirambo karevu bavba bahita bajya mu mazuma meza mu bajya k'imihurura bafata remera abarundi twari tukisangira ubunyobwa inyamirambo banywa ibiyobyabwenge abasore babo bagiye mu nkotanyi babirukanyemo bose babasuka mu muhanda bishora mu biyobyabwenge bahinduka inzira ntabwo ari byo bari bize uwo munsi bari basanzwe babinywa bariya bose nabi ko bari bamaze gufata igihugu bari kubondora bakabashyira no mu bigo bigira bibitaho rero bariya barundi niba ibafashe iriya pozisiyo abagande agande gukuraho nabo ntibari bubyemere kuko ibyaha bafite ntibizimva ibyaha bafite ntabwo babiheka ubwo rero simbizi ku icyo akora ngembo ntikibazo dufite bazakigukemura zamurire aba nibo bazagikemura tu ariko barakavurumenti bo bazagikemura bazagikemura se

tai abaturage rwose ose zabo bakazirangiriza muri inyunga bakagaruka batubwira uwasiumugabo murib umugabo muri bo noneho tukumvikana akumva akum icyo abaturage bashaka yeah. ni nicyo twifuza ose wabaye umugabokiganitu <laughs> <laughs> turi e? kuyikoraho tuigarukiaiya topike ndaje nyigereho nyigereho kuko ubu nari ndimo mvuga umutwe twari turimo tuvuga ku mutwe wabo ubwo tugiye kwinjira no mu bihimbasasa kuko umutwe twavuze kuri kagame nyiramungiyi n'abariya barundi niriya gurupe ya ba kaka ba ka ba ka barebe ba karembyeyi nyina b'abakaka ba kekekekeke n'ibyo twari turimo tuvuga ubu natwe wayitangiye wayitangiyeho rege noneho rero impamvu tubivuga gutya tukahera aho ngaho ni uko akenshi iyo tubivuga abantu barasakuza ngo ngo ibyo bintu muvuga ngo ngo muba murimo muvangura ngo ibe mubuze ko abava ntarabihariye ubukungu bakiharira ibintu byose ariko ntabwo ntabwo birangirira kuri kariya gatsiko kuko uko bapurasa kariya gatsiko nawe buri nyiri gatsiko uri muri kariya gatsiko nawe agenda ashaka abantu bamushamikiyeho abashyira ahantu heza ahantu hari ibigo byiza ahantu hari amafaranga ahantu hari ubukungu ahantu hari ibintu byose rero mwemere numva iyo lisite waba uyifite sinzi niba niba uyifite wayisome njye ntabwo ra wo reka nze nkitange ubwo rero iyo lisite irahera kuri kampeta kampeta murabizi ko ni kampeta peta inzoga ni umuntu mu ni umukobwa wa inzoga akaba ari umugore wa byusa byusa uyu akaba ari mu byara wa paul kagame mwishywa mwishywa wa kagame ubwo munyumvire nawe ubanze wumve ka kazu turimo tuvuga bivuye kurinde sayinzoga sayinzoga kandi nawe mwibuke ko yapfuye atari umuntu woroshye niwe wari uhagarariye komisiyo komisiyo ya demubirizasiyo urabyumva wumve aka kazu ukuntu kagenda kaza beride ntabwo ari ikigo cyoroshye beride urabyibuka buryo twavuze ko ari ikigo abantu bose bagikozemo abenshi barangiza babishye kubera uburyo fpr ikuramo amafaranga ikayajyana kwakomeje hakaba undi witwa uretse kumusimbuka wa kandi kantu uriya agiye muri beride ejo bundi bibiri na cumi n'icyenda nko mu kwa cumi na kurya na kumwe cyane na kabiri hafi aho ngaho hejuru mu mwaka urangiye yari avuye mu kindi kigo cyitwa nirida icyo kigo cyitwa nirida niho rugikuriye akantu niba ukanze niba karaguye mu matwi yanjye ni imashini zo muri icyo kigo ngo yagiye kugura aragenda agura zitagira izaba expiredi hari cyangwa zidashobora kugira icyo zikora ari ibintu mbega birimo kugura imashini zitazigera zigira icyo zimarira urwo ruganda ntabwo bamuhanye aho ku muhano bamuhinduriye post kandi aho yahageze avuye yigeze kuba muri finance yigeze kuba mu bintu by'abadepite muri pariro ubwo ureba iyo myanya yose uyikurikiranye umuntu avuye mu badepite niba ariho yabanje niba ari muri finance hamwe habanjirije ahandi agiye kuyobora icyo cyitwa nirida avuye muri nirida agiye muri beride uwo muntu ni igitangaza bingana iki ku buryo imyaka yose agomba kuba afite ahantu heza hari bien plus agomba gukamira kandi agakoramo n'amakosa ntibamuhane akayakoramo ntihagire uvuga ntihagire uvuga ibyo rero ibyo rero ntabwo nta nibyo bya nituvuga by'akazu tujya tuvuga ngo mu myanya yose ubona hitekeyemo abantu uwo muntu iyo muri icyo kigo ngewe niba mu mujyi wa kigali kiriya bo kakira yaraje yirukana abakozi bose mu tsindashyaka yari yarashyizemo aravuga ngo arashaka kwangu abakozi noneho navuga se turi mu nama navuga ko se reka mpubaze meya aba bakozi bose bari barimo hano ni feke ku buryo wagombye kubirukana ukangaje abandi bashyi maze abigira ibintu birebire inama yose dukoze ngo namubwiye ko azaza ngo abakozi bose ngo abafata nka feke nangwa se iyo ufasha kuzose ugakubura ukazana muri njyana ngo nitwemeze abandi bakozi bashya abakozi badashoboye wumva bari bahasanzwe usanze umujyi warafunze imbiro ku buryo utakoraga nta n'umwe urimo muzima intambara zikavukira aho ngaho aferi zikaba zikaba zikabazivukiye aho ngaho ubwo rero abo bose ubumva bagenda bapurasamo kandi ubwokirabo amakosa yakoze mu mujyi wa kigali bamwita iki kujya kumuha sinzi ibigogo by'abagore byaba ni naba damu bamuhaye muhaye muri nation zini kuyobora kimwe na Agnes Karibata Agnes Karibata aragiye afashe ministeri w'inzi nubworozi arayangije arayangije hahandi hanyuma abahinzi baramurega bamuregera imbere ya Kagame yagiye iya za gisenyi arangije Kagame abo yabeshye uruganda rwa bagakusanya mata gapfa abo yabeshye uruganda rw'ibiriti abo yabeshye inganda zitandukanye barangijeho kugira ngo bamuhane umudamu nawe bamwohereza muri nasiyo ziwe ariko ubwo urumva ibintu by'uko ubu bintu by'uko vuna umuheha ukiyongeza undi turabona ibyo tuvuga by'agatsiko niba umuntu akoze amakosa n'uwo kintu cyo muri n'irida ntibaza ko hari ikintu gitwara n'imashini z'abaturage ngira ngo niba ari iz'ama borozi sinzi ibyo ari byo ariko mbosi nabikurikirana ngo numvaga ari amafuti nke n'ayo bazajya ariko nari narabona aho nzara numvaga nabi nta mpamvu yo kubifata mu mutwe nuko babigenza nuko babigenza rwose yavuyemo imashini zaguzwe ntanugeze amubaza ukuntu byagendeke ayo mafaranga azagaruka nawe abimubaje none ngaho ndende biteretse muri bere uyu nguyu ubu ntumwereka dukomeze tugende turebe bariya uwarumbuye ngo ni ngusomere ingusomererisite ariko ntangere kampe kuvuga mu mutwe ubyo niba ukanabura umuco uriya mugore wo muri perezidansi uriya ngo ni ndetse yitwa ndi makoronde hari ibonye makoro muri rwanda hakaba na makoronde wundi reka ndakubwira reba ko ari akantu ko kameze kose ubama ni no kuri ambasaderi wa hano hari yoranda makoro hari yoranda makoro muri muri perezida hakaza ivone makoro muri rwanda eya hakaza uwita viviane uri atashe muri turukiya hakaza uwo bita tisi kayihura uri atashe muri ambasade ya singapure urumva aba bakaba ari abakobwa ba kayihura kayihura sipesiyoza sipesiyoza na mubyara wabo uri muri ambasade hano ambasaderi eugene kayihura uri muri muri south africa ngaho nshushanyiriza abo bantu umbwire famiye y'abasope uri busanga imeza

ubu se uririrwa uvuga ngo umusope ngo ufite famiye ngo imeze ahubwo se niba ufite famiye daboro ingana irya fata abo tubona birirwa babaye barwiziringa abo ngabo birirwa biziringa hari n'umwe ushobora no gutinyuka kuba yaterekamo na ke cyangwa karumuna ke barukukanya babiruta aba ngaba aba bantu b'abasperi nkingi uri hano muri canada soru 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 ndabona uyakomeze akomeze nta kibazo ari gushyigikiye umwe muri abo ba bamwe ba mwabo tujye tuvuga bamwe babyina amakuru kubwira ko bazayasirimba niyo ariho bigeze uherutse ku nigeze ku yacuruzaga ibitoki mu isoko nta mbabare rero i bamumenye nyine si kugira ngo ube ufite umuntu hejuru yo mu y'amubushorishori wo gucuruza igitoki mu isoko kandi nitabwo utize uwo warize nuko simbizi uko bimeze ntiyahapangwa nawe kujya ikintu cyambabaje ni uko uwo muntu musoje ujya kumugurira ku ibi yanyibye ibiro cumi na kimwe ku munzani kandi abimugoreho w'izina rizwi ntavugira narumiwe ntabwo byoroshye ntabwo byoroshye reka ntarahinduwe ko mbwirakwiza wateboka ku ibiro cumi na kimwe ntibara kugavuye aryana ku wundi munzani nsanga abanyibyi bibiri na cumi na kimwe ngarutse ariruka kandi mushiki w'umuntu umwe muri aba tujya tuvuga basigyina amakuru ntiyomba se nzana na bibi bamiri ntacyo yamujyana ariko abandi baratwara n'iyo bose bagashorerana bakajyana mu myanya myiza ikomeye twarangiza twavuga ngo agatsiko bwihariye ibyiza by'igihugu ngo ngo turabeshya ngo buriya agatsiko kagizwe n'abantu mirongo itanu ntabwo baba bari muri za rwanda ntabwo baba barimo bonyine munsi yo kuba aribo bayobozi harimo abandi bene wabo na bene wabo bakagenda bakitsindagiramo bose kugera ku mukobwa useriva muri iyo ndege muri iyo ndege cyangwa muri restorant muri kantine y'icyo kigo yes. haba harimo umwana w'umusagi ngo gutegura amata neza noneho ikigutangaza gikomeye n'uko umu nk'umusopo uba waraponyotswaga akandageramo ngaho cyangwa undi muntu avuye burundi ba aha baba bamukoresha ba, bamunyohagiza ku buryo niwa muntu wbona ataye umutwe n'urugo rwe agera mu buriri akagendaibimvuga abasope bakora muri la systeme barabizi mu gihe aba ba ibirirwa birirwaho ngaho bazenguruka bavuga ngo bari mu gukora uwo musope niwe baba bakoresha icyo kigo kiba gihagaze kuri abo bantu ubwenge bwabo nibo baba barimo kubakorera barangiza baza kusubundi ubundi bivayehe mu mashuri yabo ngewe niganye n'aba bantu aba bantu amashuri biga niga muri resebo kigali haje sisiteme abo twitaga abasiniya abo sisiteme y'abasiniya bari abagande abafura abaturutse i bugande bakaza baje kwiga muri segonderi ni ukuvuga ngo bagira ibintu byitwa genero pepa genero pepa ni ibiribwa bya hisitori geogarafi umuntu ukabona ngo yiga hisitori geogarafi n'ikise kindi sinzi ikindi kintu nka kimwe heza noneho ikintu bakoraga kwarukwirirwaba disikasinga twebwe ariko se twebwe mu gihe twebwe turi mu mibare na shimi na fiziki onye n'igagabiyoroji na shimi mu mibare mutwe washyushye ko twebwe twumva iyo uduce ku ishuri rya nyir'ubugera rinduru ngo tuba tudisikasinga ngo mwarimuze anatopike bakadisikasinga barangiza bakajya bakaza buri munyeshuri akagenda nawe avuga ibyo yumva akabyandika bakamuha amanota bakazapfa yo sisitemu y'abategetsi noneho abo bantu nibo riko barimo kudutegeka nibo bashyira muri iyo myanya za rwandeamavuna rwandeya zihomba zihomba kubera iki kubera yuko aba bantu babazamo icyambere nta bumenyi bafite ariko icya kabiri baba nyine banayiba ni abantu baba bapfurashijemo kugirango bayibere kandi ukomeze haza undi bita ustak uwo ni uyobora rwanda gavanensi cya kigo nyine mu kimiyoborere myiza uyu akaba ari umugore wa rishari muhumuza urubuga nawe parike kuri ari rishari muhumuza akaba ari umucamanza noneho mu rukiko rw'ikirenga akaba yarahoze ari procurer general urabyumva ibyo ngibyo nibyo aba bantu bakoze aka kantu kashimishije cyane bavugira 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 bacimiga ntibavuga ngo ngo umuturage ku isonga mu rwanda ngo cyangwa nta kazu ku isonga noneho dukomeze barakubwira bati hari undi witwa batiwaba wabawaruziko William williamukayunga Member Advisor Council wa iki ni ikigo one anco found akaba siwo wa rwanda agriculture export akaba na ps muri mene ya se high commissioner akaba yarabaye high commissioner muri rwanda kenya embassy akabavukana na kayonga jacqe kayonga jacke ni isiwo ni, ni diregiteri wa cristo venture cristo vensare urayibuka ko ari ya sosiyete ya fpr ikusanya amasosiyete yose ya fpr ari amasosiyete ubona y'ubwubatsi byose urabize ariko uyu kayonga jacke ni we nari nibagiwe muri cya kiganiro cy'ubushize yayoboye na beride be ni we nashakaga kukubwira ko ari mu bantu batishwe bagororewe ahubwo kuko yasize be erde ayigize ubufu ayisenyaguye ayisigiriye akanyankore Kanyankore waje gufungwa urumva uyu rero Kayonga Jacques akaba akaba indi imwe n'uyunguyu jean ruje william ubu uyu nguyu nyine tumaze kuvuga ufite ibi byose wumve ka kazu ka kazu ka kazu cyangwa se sinakito n'akazu agatsiko k'agatsiko k'abantu bamwe twakomeje diane karusisi

special force special force aha ngaha uyu mvira ntabwo bikubiye ibyiza by'igihugu aho hantu hose barimo bonyine hari undi muntu urabona ko uramvomeramo umuntu usibye hariya yenda uwo mugore ngo nibarinde uriya mudogiteri wambwiragaho muri rgb niwe wasimbuye nibura shyaka anasitaze nawe butaruzi ibyabamo muturage ku isonga eeeeh umuturage ku isonga hari ahandi hari umuntu ugezeho mvumoso oya muri rwanda gavanensi rwanda gavanensi se ntahabamo icyo ubundi buriya rwanda gavanensi nta mafaranga abamo ni abantu babaho ku cyuka kuri serumu ya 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 twa tubashyiramo udufaranga twa fonkisiyonoma gusa bakareba iby'imiyoborere myiza nta kintu kibayo na kimwe nta mafaranga n'abakozi bakorayo ntibahembwa neza ntabwo iki ngiki ari ikigo wagereranya na beride tabari ikigo wagereranya na rwanda ya ntabwo ari ikigo wagereranya na rwanda agiri egisipoti na rdb na za rdb ntahantu bihuriye aha niho harimo amafaranga niho harimo abantu bakoramo nibo ba bandi bagenda muri za modoka zazinzwe bahimbye matswe n'umugabo turumva ubwo twaturangije jyane karuso noneho aba bantu baravuze bati ese waba ucana umuriro wa reg cyangwa kigo cy'amashanyarazi n'urundi ntugu cyitwa reg gifite amazina nka yo muri icyo kigo rero hariho porusataje ihabwa uyishyurwa murise kagame binyuze muri pivoti agisesi uyu murise murise kagame uyu murise ni umuhungu wa marisi rutagambwa akaba mushiki wande wa kagame donke da bindi nyine urumva mwishy wa kagame umuntu wese bahimbye iki kintu cyitwa pivoti agisesi kikaba ari intuza ntekereza ko ari sosiyete cyangwa se muri muri intuza iri kintu nakwita nka rojisiyeri ijera ibidodo by'amashanyarazi ni ukuvuga ngo ajya kure icyo kintu cy'amashanyarazi utarajya kure hari ahantu kigonganira n'uriya mpuguke Kagame n'umukobwa we mu majyepfo niba azi ari muri gikongoro gutyo nanuze hari ahantu bigonganira ababizi bazatubwiye wadukurikira bazabitugezaho ubu na bo afitemo akaboko kandi biri mu gice cy'amajyepfo ibintu by'umuriro andi arimo na n'andengeringoma bamo bacanye ku maso baradukurikiye bazatubwira noneho twagiye kwa busingi busingi uriya umaze iminsi yigaragura agaragura amaso imbere y'abantu yisobanura ngo ngo mu rwanda ntibazongera kurenganya abantu none byikubye inshuro nyinshi cyane ngo abwira akanama kanasiyoze niko ibyo bintu bagiye kubicikaho mu gihe yari amaze gufatirwa mu cyu amaze kwemera ko aribo bakidinabyerusesabagina musingerero avukana na Koroneri deni karera aha deni kareruramuzi kawoshi kawoshi wiyogoje iriya kangondo niwe biriya bibanza bya nyiri biriya bibanza bya kangondo ni nawe watwaye na kigali helsi niwe bayibeshira ko ari iyi ni nawe watwaye hariya hariya hahuze kure kigali heyiti kigali heyiti ho santire ni iki etaje kiri reba aha hari hano kiriya kizubatse kitwa gity convention ariko noneho ku muhanda uciye ku hari inzu iteganye na na convention noneho wacaho gutya ukabona ikindi kindi kietage cyitwa kigali hate kigali hate n'abari kigali hate ni babeshyira uwo mugabo ko ari icyo ari kongera ngo baherutse kukimufungira bigeze ku kimufungira sinzi uko yari yabivirinze simbizi bamufunga mu ibanga aba yakuyemo agakuramo menshi aba yakuyemo agakuramo menshi ubu ni wenyine kawe ubu rero ni nawe ni nawe watwaye kiriya kibanza cy'ahahoze hari burigade ya muhima hariya hari burigade ya muhima niba wubatsemo biriya bintu bya gare n'amasoko biriya bintu bya biriya bintu kontineri wateretsemo biriya bintu kiriya kibanza cyiza kimeze kuriya hariya nicyo bafashe baterekamo biriya bintu bamaze kuriganya iriya gare ya hariya mu mujyi uyu munsi hitwa dawuni tawuni harimo gare gare yo gutegeramo amamodoka yo mu mujyi yazenguruka mu mujyi hakabamo n'amazu y'ubucuruzi hanyuma imbere hari indi nzu nayo nasize iri kuzura nayo irimo ma amazu y'ubucuruzi bwo ni, hmm. ni hamwe rwose tuzi hari muri burigade noneho eaparitse amamodoka ya cyomoava ngaho nibyo ngabo rero ba bantu tubwira twinjirirag turi kurya muri burigade niho waparitse ayo mamodoka ya cyom igihugu barakiga bagabanyije byararangiye Uwo rero uyu uyu ntuza uyu wo kwa busingi ubwo ba bandi bo muri kangondo duhora dutabariza nabo bahora bajya kurega bajye bumva uko ibintu bimeze nta butabera bazigera babona minisitiri wakabaye ubutabera muri umuna we cyangwa mukuru we dono wize mukuru cyangwa mutoya ni we ubarenganya mwumvire mwa bantu umwe aho ubutabera buzaturuka noneho barakomeza barakubwira bati uwitwa leta na koroneli patirike karu letwa akaba ari umujyanama wihariye wa kagame uwo nta wundi ni Brigadier generali emanuel ndahiro ni burada ini ro ni burada ini ro wa ntuza wa burigadiye generari ntuza emmanuel ndahiro uyu patirike ka ari uyu witwa uyu nguyu w'umujyanama nyine wihariye wa kagame twakomeje flora nsinga ni chief human resource muri muri resources muri officer muri bank of kigali ubwo urumva nyine uyu flora nsinga twagiye uriho ako ni akazu ka kabiri kubatswe muri beto woweke woweke kubatswemo bene na wawundi wundi nawe akagiramo bene wabo uretse wumva ese umugabo umugabo we ni uwo bita rishari murefu aya umusaza wa umusaza wa nyiramonye wumva nshyamba akazu wumva ka kazu umuge mureke ibintu abandi bantu aba bantu bose ni abanyarwanda ntabwo ari abatutsi na ni abatwa mbabarira uyu munsi ubu ngubu muri iyo mirimo yabo ni abanyarwanda ntabwo ari abatutsi ni abanyarwanda reka nikomereza urebe ikibazo uhura nacyo barahita bagushinja ingengabitekerezo kuri iyi kuri umuntu wamaze abantu kuba aguze amashoka ko aguze ubuhiri ko waguze gerinade ubwo bwoba ntabwo mfite ubwo ntabwo mfite ni abatutsi nabo barabizi ko ari bose ntibabizi ndavuga uramutse wivugiye mu rwanda ibintu bahita bagushinja bahita bakubwira ko ugomba kuba ari wowe wapuranifiye jenoside ukaba ari wowe mu bakozi n'ibyo bagusora urayobora n'ikimina njyewe wambaye ko nayipuraninze ngira nta n'ikimina ndayobora ibyo uvuze biba bikugaragaza ko uri mu bantu bayipuraninze ubwo nyine bahita bagushyiramo aho ngaho urumva nk'ibi ngibi ugiye imbere y'abantu kabugutse ni muri aba batutsi bayoboye ibi binguka genda bivuga gutyo si bo si bo niba atari abatutsi abo bibuka mukwa kane babakura si ibyo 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 Paje ambasaderi gatete karavera mm -hmm. mm -hmm. akaba ari minisita wa minenfura uribuka ko yayoboye na banque nationale akayobora na, Aka na minisiteri ya finance ubu mm -hmm. noneho niminefura ya infrastructure niwe ushinzwe minisiteri ya infrastiriciture akabavukana mm -hmm. nande rurayi <laughs> rurayi urabyibuka ko nyuma mbere yuko bamu sinzi niba nawe yaribye menshi cyangwa ari amaraso mu gatebo kamwe bombi urabyibuke ko ari ari we wari ntuza komiseri wa polisi ari we wari ukuriye polisi hari umunsi wabatukiye mu nama bombi ngo yamajyakora atari yazanwe bikimane simbizi hari igihe babatutse wa mwiherero uriya uriya wahitanye kizito uriya bari babafashe babajwigirije bombi we na ku muntu bari babajwigirije irimo ubu rero ubwo wonyine urabyumva kakazu ku isonga yego umuturage ku isonga ubwo ni umuturage mbese umuturage mu birenge ahubwo umuturage ku birenge ahubwo akazu ku isonga uraseka ariko birababaje ibi bintu birababajete aba bantu tubwira ko bihariye ibintu byose tudakeneye gukuraho kagame wenyine ngo bakore indi sisitemu igumishamo aba bantu ibyo bintu atari byo dukeneye babyumve bumve impamvu kandi ubwuko bahererekanya muri ibyo bigo bikomeye niko bamanuka no mu karere bagahererekanya batyo no bishamikiye kuri leta bagahererekanya batyo kugera mu kagari bagihererekanya batyo twazaba abahoze twebwe ari twe tubegeye uya ibi biba umwe ibi ibi imyanya iriba abana mike noneho bakajya no muri koperative bakajya no mu bayora ibishingwe bakajya no mu bamotari no mu bacuruza tuwarete no imisarane n'abishyuza imisarane ni umunyarwanda yazatuje ifaranga ryayo

Akawa ali ministre wa ICT. Information, communication and technology. No muko wa prote musoni. Wa unni ministre wa roko gavum menti, wa wakawa yi gata laye muniso ketaray f peri niwe. ni we mwira umukuru muri fpr muri sekretari hari iyahuririrwa ni supaminisitaho narimwe kirangije supaminisitaho cyo keretse ubwo kagame yapfuye wenda azabaho bazamuzana uwabicishije ni musoni musoni niwe witaga vice perezidenti musoni james ariko uburyo bamuhanantuye warabibonye nawe ukuntu bamugenjeje nta muntu wabitinyuka kagame agihari na esesiba supaminisita ntabwo ubizi cyane jemusi yesi uyu uri muri bizimbagwe yego nyine ni we wari warabyihaye rero nashyizeho uburyo inzego ze zose rwose ziwukoreye uyu bari ari ukuntu bamuha agaporotokoli ikabije ngo ngo ikomeye ku kibuga cy'indege icyo yazizi bagenda mu muri za bisi bagendamo bagiye mu sare yabo bajyaga mu rugando ni hehe ni umwiherero ni umwiherero zagabira nibanze ngo nta wicaranaga nawe sinzi uko byari bimeze mbese akaba umuntu w'igitangaza mu bandi bakagira n'umutwazi kote ariko se aramaze iyo bari mutwaje ubundi kagame we bari mutwaza nkane ku kagame niba abonye umuntu uri mutwaza bimutwaye iki nta ntawe mwishyuje nta mafaranga leta akoresheje rero rwose super bamukuraho nabi bamushakira n'ibyaha byo kujya gufata abagore b'abandi ntego rero nabonye ese byarangiye bite simba imukuraho ntabwo ntaho akata bikoze ariko biriya ni umuco wabo bose barabikora sinzi impamvu babikubitira umwe muri bo kabarebe se wirirwa wangiza abana bahemukira ko ntawe uramufunga ahubwo uramuvuze urangibutsa hari umuntu w'umucikacu wafunzwe kubera ko adafu ari ahantu yajyaga kwangiza umwana yabanje na nyina ava kuri nyina afata umwana noneho uwo mwana akaba nyina w'uwo mugore babanza yarashatse umugabo avuye burundu araza yigira umucikacumu bimwe nawe ababwiraga by'abantu bigira abacikacumu we ni n'umurundi nyamurundi afata ibyangombwa by'uwabo w'umugore arangije agiye mu nteko za gacaca zafarishe abamubwira ati ariko wowe uri umurundi uwavuze ko ari umurundi baramufunze n'ubu yewe randa ari we mubyukuri ari byo afite indangamuntu y'uwaba w'umugore kubera gusa ko hari ukuntu bafitanye akantu n'akabarebe funga mucikacumu ababareba amageragere nk'ibyo ariko ibintu tuzabigarukeho mu kiganiro mwimerere tuzabigarukeho ukuntu aba basirikare guhera ku bintu bitaga insinzi kugeza n'uyu munsi bahemukiye abana abana bacitse ku icumu babahemukira mu buryo bukomeye babafatanyije n'ibyago bari bafite iyi nzu umukobwa akomeje kujya avugwa hariya zakivugizeho twari dutuye kabarebe yahemukiye umwana w'umukobwa agomba kuba yaranabyinaga muri bare nasiyonari y'igihugu ntabwo nshaka kumuvugaho amazina ariko arahari ibi bintu tugomba kuzabivugaho kuko aba bantu ni abahemu ni abahemu bahemu bahemu bya bindi aho batwara ibintu by'abantu n'ubuzima bw'abantu aho kugira ngo bahoze abo bana bakajya kubashora mu busambanyi bakabanduza indwara za sida bakabatera amada bakabagira bati barangiza bakabata ni ubu bwome buteye ubwoba mbo uyu rero uyu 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 uibyo bi bya pawula nyine na prote ubwo birumvikanye hanyuma rero ambasaderi christine nkurikiye nka uhagarariye u rwanda muri, muri suwede avukana na alice nkurikiye uyu nawe akaba ari boda member wa RDB. mm -hmm. Kako Ni boda RDB. no, rdbnoneho eh, hak waba ashobora gushoma nabyo mike nacyo ni ikibazo ntibishoboka bamuca cyane bamuhigika bamuseseka byanze bikunze haje rero umunyakazi ukomeye cyane utajya ubura akazi wa wundi nyine bantu uvuga bazenguruka uwo bita kereri akamanzi uyu ntabwo ajya ava muri rdb ni iki uriya kereri kamanzi ni si wowe rdb ni uriya mudamu ubu yabaye umudamu yararongoweje ubundi arongorwa n'umwana w'umusirikare kwa kagame bavuga ko yabaye ari na mariage aranje nyine ukuntu ariko ibyo ni ibyabo n'urukundo rwabo sinjya kurwinjiramo ikintu kigaragara ni uko ntajya sohoka muri rdb kandi rdb wibuke ko niho hakusanyirizwa amafaranga yose mu mafaranga y'igihugu ehe aje gutera inkunga igihugu abashoramari baje abo bose muri za turisme muri za inyamafaranga bakubitira mu kadeyi mu gafuka kamwe uyu rero akaba avukana n'uwo bita shyivo bya mukama akaba ari muri emudi muri baby health imenya ari cya kigo cyawe hozwe ubwo ari simbizi cyitwa icyo kizu cyitwa kigali hate niba ari kigali hate ni ikizu kiri aho ntiwambaza nicyo gikora eeeh oke ruhagaze aho ntiwamenya icyo rumaze rero abantu bagakomeza avuga bati umuturage se byose azakora ku ifaranga ryari noneho hakazaho bita kariye berize kariza akaba ari cifu wa turisime muri aradibi urumva akaba ari mushiki wa beritira ndenge yinguma umugabo wa anje kagame beritira nawe akora muri rwanda nashinoro muri banki nasiyonari nashinoro banki ofu rwanda akora muri banki nasiyonari ngaho ubuyumvire ka kazu muri bya bintu by'umuriro biriya byo mu magezi handi uyu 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 muhungu papa we nawe ni umunyamafaranga ese ni umukire amafaranga yose asa n'ayagiye kubika muri ntoza ni ayagiye kubika muri muri panama pepazi ni aya kada hariya ni kagame niyo mpamvu yamuhaye n'umuhungu ni niyo mpamvu yamuhaye n'umukobwa we sorin ni aya kagame yagiye kubikayo uyu stefani nyombaye yirei heidi ofu kominikasheni muri virage urugwiro ni mukuru wa sandirini umuto ni siwo mu imbuto fondeshoni ushushanyiriza aba bantu bose wahurira mu rugwiro yewe ndekandekene naho ngaho n'abandi bashatse bazaduha n'andi mazina tukayavuga tukabishushanya ndashaka kuzakora piramide ndashaka kuzakora iyo piramide ibi bintu abantu bagiye babika dukore piramide guhera mu rugwiro kugera mu mudugudu duhora guhera mu rugwiro tugenda dukurasa ndashaka kuzabikora nkagenda nkurasa umuntu aha aha n'uwo bava indi imwe n'isano aha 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 kugira ngo twereke abanyarwanda ko ibyo tuvuga atari amagambo ibi tuvuza ni akazu ni ikizu ni gitsiko ni ibitsiko mbese biteye n'isesemi biteye n'isesemi tuve no mu bigo bya leta tuzanamanuke tujye no muri biriya byabo bya konvenoza bya na niya biriya bya kirisitovenshya hose ducomekeranya iziriya famiye urebe niba hari umusope ugira icyo atunze reka tova musope bashaka ntabwo ubwe ngo wabasope rwose abarira wibahe mukiraro kanyagura ntabwo tudizavinga ibyo bintu ntabwo ari nubwo ariko babikora ntabwo ari ibyo dukwiriye ntabwo dukwiriye kubaho duti ngaho rero nyumvira nawe nyumvira nawe aba bantu wumve utu ni utuntu umuntu yikoreye duto cyane akoze akanya gatoya noneho tumanutse tukagera muri abo bakari batanu umugabo we karibata bakira bo kakira umugabo we kakira buri muntu wese agenda afite abantu no muri aba basirikare n'akayumba n'umusirikare kurure bene iwabo bose usibye kuba abahunze kuko nabo bahunze bose ntabwo bari muri icyo gishenzi umvada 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 none se ufate kayumba ufate murumuna we ufunze ufate umugore we ufate bene wabo basaza be bose si abantu bari muri cyuma bari bari mu kazu gakomeye nabo ari abantu bicayemo rwose bica bagakiza garuka no kuri uriya mukapitene ufunze uyu bakuyeho impeta za gisirikare umugore we hari iki muri muri umugore we yariye mu bubanye n'amahanga iruhande rwabo hari ibiti uyu mugore we yitwaga rose merisemu seminari ba rose merisemu seminari ikiriya gisheni kingana igiti isheni kinini cyane ni igisheni buranzi n'abandi bari inyuma ya ba rose Mu seminari nabo bari bakomeye bafite ibigo bikomeye bafite amakampani akomeye mbese u rwanda ahantu hose hari ifaranga haraguzwe haratwawe harafashwe ba bandi batubwira ngo ntiturwanye agatsiko turwanye kagame wenyine buri uwo kagame tukaba tubonye igisubizo n'ubwo wakuramo abantu ijana se baba bahagije aba bose tumaze kuvuga ntabwo bagiye bafite bose bakuru tuba bavuyeho ba kekekeyi bose ubavanyeho yewe washaka ugakuraho n'abariya barundi bari mu bushoreshori muri iki gihe abo bose ukabafatanya zibyo washaka n'abaminisitiri bose ukabakuraho na guverinoma ukayisesa oguverinoma ishashe abawabijeougasubizaho umuntu no umeze nkabo akongera akabashaforingozikofatiintkishia mm -hmm. mm -hmm. mukintkavangvanga kakumwe bajyag bavanga udupapur mm -hmm. iyo bagiye gutera hejuru ngo bakore atomboro mm -hmm. niko gushaforinga noneho akabafata akabashaforinga wari muri benera akamushyira muri muribrid wari muri berid akamuira noneho cyangwa ikintu kigakomeza kikaba twakomeye tukaba tubonye igisubizo nta gisubizo tukaba tubonye aparama ibyo uvuga n'ibyo bakora muri aba bantu bose ubona bahora bizengurukaho bamukura hamwe bamujyana undi bamukura hamwe bamujyana ni nayo mpamvu nyine kuko baba bafite baba bene wabo ibi nibyo bakorana nta gishya bafata umuntu bakamukura bakamukuraho bakamuterekaho bakongeragakuraho undi bakamushyiraho ntabandi bantu bashya binjiramo ibyo n'ibyo nakubwiye nk'aho ngo ariko kuvaho nabereye muri rurarwanda ko niganye n'abantu nkaca mu bigo byinshi bitandukanye nkakora muri bizinesi zitandukanye kuki nta zina ry'umuntu nzi umuntu wize mu buryo norumali nari isanzwe nzi mu rwanda numva ngo uzamutse ageze ku mwanya ugaragara abantu bose ni amazina nazi niuko se rurarwanda se nta bantu nzi si kokoanz cyangaamunsi naondimo mvugaa n'umwanaarmbwiraati munyeshuri twiganye muri risedo kigali w'umuhanga wese uyu munsi igikomeye ushobora gukora ni ugucuruza mituwe duhara ntibabandi bahora aho ngaho babaga bari muri canada abandi bari bari muri amerika abandi bagiye hehe n'uko ibinumi kandi ni abana y'imyaka makumyabiri n'itanu nk'uko bimeze niko bimeze niba abana b'umunsi y'imyaka makumyabiri n'itanu iki kibazo barimo kukibona dufite ejo hari bameze hato ejo ntawe niba abana bacu bagomba kwiga primaire na secondaire bashaka bakaba ba mbere cyangwa bakagira bigahwaniramo kure hakaba ari muri muri erika kandi nayo azavayo ari umuceti wanjye yihangane nta zina nanabyumvayihangane ntazinaryemba navuze wiha navuga ko yikubise ku bisunguzi mu ijosi ababaye akomerewe cyane ari igagera kuri masitazi nkubwira akazi akora yishyuza ibishingwe iyo masitazi niyi kuko na segonderi bishingwe yamenya kubara amafaranga yawe masitazi niyi ubu ubu ni umuzi noneho baramubara amafaranga yishyuye muri univerisite wumva ukuntu yikokoye nurangiza umujyane kwishyuza ibishingwe abari ko kazi akora ngo ntibishakire imirimo mbese ubwo ubwo buge fudubwire ngo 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 arakora wa muhungu wa avuga ngo kagame wa barahari ngo arakora akora iki kugira amasitarii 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 kugira barakubwira ngo abantu benshi bafite amadiporome iyo agize imana abona umugurira moto akayisunguza hariya mu mujyi buriya abantu ni abamotari n'iyo moto reka nkubwira ibyayo iriya nyanza bajya kwishyuramo kiriya batangamo imisanzu by'amakoperative yaho kiba kiri aho ngaho hari umuntu uza muri vewiti ufata amafaranga bakotije asetamurwa nayo ni kimwe n'itsinda nariya mpande ntuzajya twavugaga hariya ntabwo navuga umuntu uwo muntu wahoraga azonza abamotari ariko nyine ibyo ni ibintu biriho kandi tuzi ntombe akabazonga rwose pe akabazonga ku mugaragaro amafaranga bakoreye akaba ari we uyatwara agenda mu modoka nziza abo bamerewe nawe nta kintu bibabwiye rwose bariya bantu baje baje ariko rero ntabwo dushobora gukomeza kurira no ntabwo tuzakomeza kurira ni uko dushobora gusobanurira aba bantu batubwira ngo turavangura ngo turagira gute abo mutubeshye ko tuvangura bo barangije kwivangura kera bakinjira mu gihugu Erega nabo baba bafiteho bivanguye nta na rimwe biwugeze babana nabi reka nabo baba bafiteho uruhare niba bifitemo uruhare isura ko guca mu ijambo abo bose tuvuga harimo bene wabo aba bose ubona bari hano hanze iyi niyo mpamvu tuvuga bagasara ni uko nabo baba bafiteho pari yabo bafitemo bene wabo bari mu rwanda ntabwo wambwira yuko twavugaga abakayumbanyamwasani ni uko ariwe dutangaho urugero ariko n'abandi bose nabo niko bimeze none se niba umugore wa Kayumba umusaza wari rutatina ugurambwira yuko gukora kuvuga ko kariya ari akazu k'abavantara yakugira atemubuye yakumira bunguri kuko urashaka ngiyemwe bene na bene wacu bose bahembwe none si ibyo ngibyo wabizanye ni kimwe rero n'aba bose bari ahangaha hanze bitwa ngo ngo barabiharanira ngo barabiburana nuko uko bafite uko babigira barakubwira ya kayumba rugema ni rwusakuza ni nimubyara we ntuza kayumba kayumbarugema yagiye muri kiste agiye kuri buruse za za, za rdf yagiye muri rdf kugira ngo bamushyire kuri list ijya muri arangije aho kugira ngo asubire muri aradiyafu ajye gukora nk'umuntu wagiye ari umusirikare acaho aragenda akurikira akayumva mwene niba ujya uvuze nduru ngo twavuze ngo abavanaranguze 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 ko aririmo nibyo abavanaranguze ngo akorere menshi aho kwirirwa avuga amagambo abavanaranguze amafaranga azishyura da azishyura kubera yuko ibintu ntibihinduka zishyura ibyo byo gukomeza kujya biba abantu akaza yakiba yarangiza akagenda ibyo ngibyo ntabwo bizakunda urumva yirirwa sakuza akagira ngo abantu ntibamuzare ko buriya reka dusoze reka dusoze ikiganiro twagize ikiganiro wasoza wagira aho tuvuze ni akatonyanga babeho babizi neza ko tuzi ihererekanya ryabo iyo bigeze ku iyo bigeze ku bibareba baba abanyarwanda byagera ku byo gusangira n'abandi bakaba bo ubwabo ngo rero sinzi nimba babona ko turi ibumye ariko ubanza babona turi ibumye iwe batwita abatakiri se batwita batakiri bagatwita ibintu by'ibi naho ngaho babona twarasazi ngo turi nayivu ariko turi nayivu abantu bemere iby'inkotanyi zivuze turi nayivu kabisi yewe oya ntabwo tubyemera kubera ko dushaka kubyemera tubyemera kubera ko tubyemejwe kungufu biba bintu tuba twararwanye kabisa hakiri kare tukabyanga ariko twabanje ngo bizavamo ngo buriya bizakirane ni ingaruka z'intambara none ndebera giti gitubanya inganzu marumbu kibaewemayi baje nka yangami yarega ikibazo baje nkayangamiya yaweanami ubanze umuntu wayimbwiye ari cyo yariagamijeya kandi nawo yayimbwiye muri kambi cyane ntabwo yayimbwiye ari kumbwira ibintu byiza rwose ariko igihe niiiyabitbwiyagrpe mu byukuri ntabwo ari hari ikintu kizagambiriye nawe yatubwiraga nabi pe igihe ni iki ngiki kugira ngo ibintu bikosoke reka dusoze rero ikiganiro tugeze ku musozi ariko tuzakomeza tuzakomeza kuganiriza abanyarwanda ibi bintu bibi by'agatsiko ariko cyane cyane twibanda mu buzima busanzwe ntabwo dushaka kuganiriza abanyarwanda bafite hi porofayiro b'abadogiteri nabo bajye bajya kubyishakira babisome bajye bajya mu bitabo babisome bajye kuri za interineti twe turaganiriza abanyarwanda bamwe basanzwe bamwe b'abahinzi bamwe b'aborozi kugira ngo ku butegetsi bafite nububona executive a gati gati ntuza umudugudu akugaragaza agati afite aho abikomora afite aho biva azi uburyo yageze muri uwo mwanya ntabwo ari gusa kuba barabatse ba conseliye bakabaka abakuru b'amaserire bakazana bayigize ekwiti b'abakozi babo ntabwo ari gusa bafite impamvu bagira ngo babone uko ako kazu kabo kamanuka kakagera hasi aho umuntu ava ikigali akaza kuba executive za rurinda akaba executive za byumba za gisenyi za ruhengeri kandi hahonaho hari abana b'abasore bize barangije amashuri baryamanye za diplome birirwa bokesha amandasi ibyo bintu ni ibintu byapanzwe na fpl ibyo nibyo tuba dukubita hasi kugira ngo abanyarwanda babibone aaavuze ko fpl izagipanga tugapangura ipange dupangu gufata abakonseye ngo nuko ari benshi ukabamara aho ugasiga abantu ngo bakuru bazanjya nama badahembwa arikubyo nibi barangize bakazana izetifu. ba eijegitivu mutazi birwa babakubita babajomba inkoni mu bibuno ari abakecuru babambika ubusa ari abasazi babambika ubusa ku gasozi ni iyo mipangu ya fpr nk'ibwe rero banyarwanda n'imwe tubwira nitwe n'ink'ibwe tuganiriza kugira ngo mwumve ko tutagamije inabi y'abanyarwanda ahubwo tubereka uburyo muri mu bucakara ubwo bucakara rero ntuzumva abantu baburwanya ntuzagire ngo n'ikindi baba barwana kuri uwo mugati wabo kugucakaza kugira ngo umugati w'umukoroni umugati w'umuventara wiyongere tugeze ku musozi rero umwe ngo nguhaye nawe umuntu tumwe kugira ngo usezere ku banyarwanda ubagezeho ubutumwa bwawe urakoze yesi dusoza dusoza buriya cyane cyane ibiganiro nk'ibi ntabwo ari ukubwira wa mugani abo bari muri za radibi ntabwo ari bo dushaka ko bamenya aho bicaye barasanzwe bahazi nta nubwo tubwira abareshyaya nabo n'abasangira nabo turashaka kubwira wa muntu uri hasi uyu turi kuvuga tutabava ntara agahita avuga ati barimo baraca abantu n'ibice kabiri ntihari ibice mo kabiri n'ejo si nzu ko ntabyo ngo abantu baraca bandi n'ibice ni ukuri ni ukuri nyakuri reka tukuvuga uko kuri niko bimeze abantu bigabanyije buri kintu ntitwe kubivuga gutyo tudatanga ingero reka nazo ni zo tugerageje kubaha zirahari zigera zimanuka zikagera no mu mudugudu zikagera no muri koperative y'icyayi zikagera no mu y'abahinzi no mu ikusanyirizo ry'amata hose birimo ibi bintu tuvuga biri hose ku nzego abantu bari ntabwo abigabanyije ibingibi ari ba bandi b'abakire amashuri n'abo ngabo batoya basanzwe na baragenda bagacuzingamo wa undi wabo akaba ariwe bashinga inshingano zo kukuragira wowe rero ngira ngo twashatse kuba kere gutanga umucyo ku kintu cy'aba bantu abavantara cyangwa abashyigikiye abavantara bavuga ngo turimo guca ibice mu baturage kubera ko badashaka kuko kuri tukuvuga kuko tukuvuze ku bambi ku buso icyo ngicyo twari tugendereye kandi ibyo biracyakomeje ukuri tuzakuvugaho bazajya bumva atari byo ni karibu ikamba bemerewe kuza bakatucarenginga akatubwira ko twavuze aradibi na kare akamanza atari byo atariho akora atanahamaze imyaka irenga icumi cyangwa cumi n'iyindi ko twavuze sayinzoga poroshete niba ari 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 poroshete ari poroshete niba ari poroshete niba ntabwo iyi shena yo ntabwo ari umukwe mukazana bakaga mbese ibyo bintu bazaze babiduhake nicyo tugambiriye turagira ngo ukuri be tubandwe habona nicyo ngicyo tugendereye murakoze kandi ijoro ryiza murakoze kudukurikirana ikiganiro nawe utazi murakoze cyane madamu wemayire murakoze abakunzi ba radiyikamba turabashimiye kandi tubashimiye ubamwa duteze amatwi turizera neza yuko mwahawe ikiganiro cyiza kandi tukaba tuzakomeza gutaha tuzakomeza tuvuga mu basirikare mu bapolisi bariya bakoze kadete ejobundi hari ababarebaga bati mwababonye intoranywa n'ibiki byose nyamara abasirikare bari mu rwanda n'abahondagatoki ku kandi bati aba ababashya nibo barimo gufatwa neza twarwanya urugamba baraduha ibihumbi magana atatu gusa tugataha ndetse n'inkomere zikaba zikitaweho ibimuga byamugariye ku rugamba bikaba bikitaweho ati ubu abasore n'inkumi nibo bagezweho rero ni akarengane mu rwanda harimo akarengane kenshi buri muntu wese ararira ku ruhande rwe ibyo byose tuzakomeza kugenda tubibasesengurira abanyarwanda abanyarwandakazi kugira ngo tubashe kubagezaho ko igihugu cyanyu kiyobowe ariko tunabakangurira gufata igihugu cyanyu mu maboko kugira ngo dukore ibishoboka byose aba bantu bakora ibi bintu bahagarikwe tuba bwere tuti sitopu abanyarwanda dukeneye ubutabera dukeneye igihugu cyacu dukeneye imiyoborere myiza kubera yuko ntabwo dukeneye abantu batuvangira murakoze rero mugire ibihe byiza kandi nakagaruka tuzakomeza ubu